Kuba imfubyi, nabaye imfubyi ndi umwana mutoya, ntabasha kuvuga ndetse ntabasha no kugira icyo nakora, ariko Imana ibana nanjye. Yuko umuryango wanjye bawishe ndeba guke n'amaso, abantu 9 babica umunsi umwe, uwo munsi turi kumwe. Ariko umuntu umwe arambwira ngo guma bakwice aho hantu nagumye, niho Uwiteka yantabariye arandinda. Igitero kinyuraho, kimaze kunyura baravuga ngo aka kapfe mu kareke, ariko Uwiteka nuko yaramfite umugambi. Haleluya. Bumvise muri 105 yaravuze ngo nari imboshywe rwose n'umwijima mwinshi, ntabwo nari nzi Yesu wavuye mu ijuru. Ariko turashimira Imana ibohora umuntu ikamuvana iyo ngiyo rodabare, ikamuvana iyo ngiyo mu mashyamba, ababyeyi bakabica, bishe umuryango w'abantu 9 areba n'amaso ye. Ibyo ni ibikomere Abanyarwanda benshi turabizi, turabisangiye. Ariko Imana imukurayo, Imana iramutunga, arakizwa, akizwa ari muto, ariko nanone arakizwa nabi, ubupagani biki, ariko igihe kiza kugera, Imana imuhereza agakiza akazima gakwiriye. Rero nakubwira mwene data, niba ukiri muri buriya buzima bw'ubusambanyi, ukinywa amayoga, niba ukiri uri mu buzima se butotezwa, uri mu buzima nta faranga ufite, niba uri mu buzima rwara amavunja, hari ubuzima Abanyarwanda bagiye banyuramo, hari ubuzima tumvisha Imana yakoze ku buzima bwe, uyu munsi akaba ari umugabo wo guhamya Imana. Ngira ngo nawe wizere Imana kandi ugire ibyiringiro, kandi nawe utarakizwa uyu munsi wizere Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ukizwe, hari ibyiringiro ko nawe Imana yazakugirira neza. Iyo nimero uri kureba kuri screen yawe hasi rero ni nimero y'umuvandimwe Evariste, ushobora kumukenera ku mpamvu zitandukanye, ntagaterwa isoni no guhamya Imana. Ushobora kumutumira muri groupe, ushobora kumutumira mu rusengero n'ahandi ari hose kugira ngo muvugane, cyangwa ku yindi nyunganizi ari yose wakenera kuri we kugira ngo ubwami bw'Imana burusheho kumenyekana. Ngaho kora subscribe kuri YouTube channel, twe twitwa Umurunga w'Ukuri, tuvuga Imana. Ukore share, ukore like and comment. Shalom, shalom.